Yes, reka ikaze nkwifuriza ibihe byiza cyane kugira ngo niba rubuga mbere dusuye ibuka gukanda subscribe kugira ngo utzacikwa n'amakuru yacu agiye atandukanye. Reka kandi mbanze ngusuhuze nkwifuriza ibihe byiza cyane aho uherereye hose, waba uri mu Rwanda cyangwa se hakurya y'imbibi z'u Rwanda. Impamvu mwibutse gukanda subscribe no gufungura ka notification kameze nk'inzogera no kugira ngo ubashe kuzajya ubona amakuru yacu agiye atandukanye twibanda ku myidagaduro cyane. Waba uri mu Rwanda rero cyangwa hakurya y'imbibi z'u Rwanda, ndakwifuriza ibihe byiza cyane. Bikomeje kuba urujijo, Olivia wa Platini yamaze gusiba amwe mu mafoto ye ndetse n'ahatangirwa ubutumwa hose. Ubu biragoye kuba wakwandikira Olivia kuri konti ye ya Instagram. Hari n'amafoto ye yamaze kuba yasiba nyuma y'uko hakomeje gucicikana inkuru zitandukana mu basitari, cyane cyane inkuru iri kugaragaraho cyane ni inkuru y'uwitwa Nemeye Platini wamenyekanye nka Baba cyangwa Platini P mu itsinda rya Dream Boys, nubwo baje kuba batandukana ariko bagatandukana neza. Uwitwa Teams bakoranaga akajya gukomereza amashuri no kwibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko Platini P cyangwa se Baba yaje gukomeza music arayizamura ku rwego rwo hejuru, akora amahiti menshi ku rwego rwo hejuru. Umenye mu ndirimbo zigiye zitandukanye nk'indirimbo yakunzwe cyane yitwa Ntabirenze yakoranye na Butera Knowless guturuka muri Kina Music, dore yuko ari naho babarizwa. Platini kandi yaje gukora indirimbo nziza cyane aheruka no gusura yitwa Mbega Byiza, imaze no kurebwa n'abantu barenga ibihumbi 200 kuri isheni ye ya YouTube. Platini P rero yaje kuba amenya amakuru y'uko umwana babyaye cyangwa se umwana bafite atari uwe. Yaje kuba bimenya neza, yabimenye umwaka ushize ubwo umunyamakuru, ubwo hari umuntu wamuhamagaye akamubwira ko hari umwana bafite atari uwe, ariko akaza kutabyitaho. Nyuma yaho agakomeza kumuhamagara, bigira umunsi umwe ari bwirirwe mu rugo, Madame Olivia yagiye mu kazi, yaje guhamagara mugenzi we w'umunyamakuru w'inshuti ye, bapanga uburyo bagomba kujya kwa muganga bakareba niba ibyo bintu ari byo. Baje kujyayo bahura na wa musore wamuhamagaraga, hanyuma aranabasobanurira uburyo ibintu byose byagenze, basanga koko umwana ntabwo ari uwe. Ariko Platini yaje kuba yituriza, ntiyagira ikintu abwira umugore. Yemwe igihe kiragera aza kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yigira mu kazi nk'ibisanzwe, bari afite gahunda yo gukora y'ibitaramo. Nyuma gato umugore ukora kuri bimwe mu bitaro bagiye hano mu mujyi wa Kigali yaje guhamagara Olivia aramubwira ati ko nabonye umugabo wawe n'umwana n'undi muvandimwe bari kwa muganga bitewe sinkubone. Olivia birumvikana yuko igitima cyadishye, akamenya neza ko baba baramuvumbuye. Yasabye uyu mugangakazi kumukurikirana amakuru akamenya ikintu bari baje kureba. Yaje kumusobanurira ko ari ibyo bizamini bari baje gukoresha, kandi amubwira yuko bamenye ko umwana atari uwe, atari uwa Platini. Olivia nta kindi yakoze, yahise ata urugo, afata amafaranga, akora n'ibindi bimwe na bimwe, afata na bimwe mu byo yari bukenere, arangije ata urugo. Ni ukuvuga ngo izi nkuru zabo tuzimenye vuba ahangaha, vuba cyane. Ni itandukana ryavugishije abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko umuntu bita Platini yaje kuvuga yuko nta bintu bikaze, nta kintu na kimwe cyadanje kiba hano ku isi. Ni umuntu ubona nyine nubwo ari ibintu bikomeye ntabwo byamuhungabanyije cyane ugereranyije ibintu yagiye atangaza. Inyarwanda yaje kubaza umwe mu bametire bakunze kuburanira abahanzi, aramubaza ati bizagenda bite cyangwa se byagenda bite aba bombi baramutse bahawe divorce cyangwa se batandukanye. Uyu munyamategeko yavuze ko ari paso umugani wa Nyakiso, yavuze ko bagomba kugabana akantu ku kandi, nubwo ikibazo cyaturutse kuri Olivia, ariko imbere y'amategeko ni umugore n'umugabo. Nyuma y'ibyo byose rero bikomeje kuba urujijo, aho witwa Olivia, uyu n'umugore wa Platini, yamaze gusiba amwe mu mafoto ye. Ubwo ni amafoto ya Platini yari yashyize kuri konti ya Instagram cyangwa se yari yarapostinze, ndetse
n'ahatangirwa ubutumwa hose yahahagaritse, ntabwo wemerewe kuba wamwandikira. Kugeza ubu ngubu nta n'umwe uragira icyo avuga, yaba Platini P ndetse na Olivia umugore we, nyuma y'uko bivugwa ko basanze umwana atari uwa Platini P cyangwa se Baba. Nyuma y'amakuru avuga ko Platini amenye ko umwana yareze atari uwe, byakuruye impaka ndende cyane ku babakurikirana cyangwa se ku bantu bakurikira imyidagaduro babonye ubukwe bw'uyu muhanzi. Mwabonye ko bwari ubukwe bubereye ijisho, bwari ubukwe bwiza n'uburyo yitaga ku mwana. Gusa nubwo nta n'umwe uragira icyo avuga, Olivia ari kugaragaza ibimenyetso bitandukanye birimo kuba hari amwe mu mafoto ye yasibye ndetse n'atangirwa ubutumwa akaba yamaze kuhafunga. Usibye ibyo kandi uyu mugore wakurikiranaga Platini P wenyine kuri konti ye ya Instagram, mbese niwe muntu yakurikiranaga, yamaze kumukurikiza abandi bantu bagiye batandukanye. Nujya uraza kubibona, uraza kubona abantu agenda akurikira. Ubundi yakurikiranaga uyu mugabo we, kugeza ubu Olivia akurikirwa n'ibihumbi birenga 8 kuri Instagram ye, akaba akurikira abantu 3 barimo na Platini P. Platini we akurikirwa n'abarenga ibihumbi 300, akaba akurikira abarenga 300 barimo n'uyu wahoze ari umugore we Olivia. N'urujijo rero, hashize amasaha make Olivia asangije abamukurikira amashusho agaragaza umwana we yifashisha indirimbo ya Lolilo. Bimwe ya Lolilo bima amatwi bazavuga baruhe, nta kindi biyumvira atari uguteranya. Abantu benshi rero bakomeje kwibaza ibya Olivia, impamvu yasibye aya mafoto, impamvu yahagaritse ahantu hatangirwa ubutumwa. Abantu benshi bakomeje kugenda babyibazaho. Aya makuru yose yagiye agarukwaho cyangwa se yagiye agaragara kuri aba bombi cyane, ni mu gihe n'ubundi hano mu myidagaduro yo mu Rwanda gatanya yo ikomeje kuvuza ubuha, cyangwa se icyitwa divorce. Ni mu gihe kwa Safi Madiba wamenyekanye mu itsinda rya Urban Boys, murabizi ko yashakanye n'uwitwa Judith cyangwa se Judith, nabo bamaze kuba batandukana byemewe n'amategeko. Ariko hari ikinyamakuru cyane mu Rwanda cyanditse ko umuntu witwa Safi Madiba basanze nta kintu kimwanditseho, nyamara Judith yari afite ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Birumvikana yuko babigabanye.